Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza. Bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya kane. Kagenewe gusomwa n'abana batangira kwiga gusoma, biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Kitwa Gikeri na Bakame. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2019. Inkuru yanditswe na Iradukunda Aimée Ornella. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 12, yiga mu mwaka wa gatanu w'amashuri abanza. Ngiye kubasomera rero, kandi mukurikire. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo. Kandi nindangiza gusoma, noneho muramfasha dusomere hamwe. Mu gihe tuba turi gusoma aka gatabo, ndakubaza ibibazo numve ko ibyo turi gusoma uri kubisobanukirwa neza. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza. Kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Bakame yagiye kuvoma ku iriba rya Mutuzo, agezeyo ahura na Gikeri. Baratangira baraganira. Bakame: Komera komera Gikeri we! Gikeri: Muraho neza Baka? Ngaho subiza. Bakame yasanze nde ku iriba? Twasomye ngo Bakame yasanze Gikeri ku iriba. Bakame: Urakora iki ku mugezi ko nta kivomesho ufite? Gikeri: Naje hano ku iriba kunywa amazi. Bakame: None se ko udataha uracyafite inyota? Gikeri: Oya, mba niyumvira uturirimbo tw'abanyeshuri nkifuza kwiga. Bakame: Yoo! Mbese burya ntabwo wiga? Gikeri: Siniga sha Baka. Ngaho subiza. Gikeri yakoraga iki ku iriba? Twasomye ngo Gikeri aba yiyumvira uturirimbo tw'abanyeshuri. Noneho dukomeze dusome. Bakame: Kubera iki Gike? Ubu koko ntuzi gusoma no kwandika? Gikeri: Ishuri narivuyemo kuko nabuze imyenda y'ishuri n'ibikoresho. Ngaho subiza. Kuki Gikeri atigaga? Twasomye ngo Gikeri yabuze imyenda y'ishuri n'ibikoresho. Noneho dukomeze dusome. Bakame: Uyu munsi ndiga ikigoroba. Uze tujyane ku ishuri. Gikeri: Voma tujyane iwanyu. Urantiza imyenda y'ishuri ngende nambaye. Bakame amaze kuvoma, yikorera ijerekani ye. Bashyira nzira bajyana iwabo wa Bakame. Bageze imuhira, Bakame abwira iwabo ikibazo cya Gikeri. Bemera kumutiza imyenda y'ishuri arambara. Gikeri ajyana na Bakame ku ishuri. Mu nzira bagenda baganira, amubwira ibyo biga. Bagezeyo umwarimu aramwakira. Bakame abwira umwarimu wabo ikibazo Gikeri afite. Umwarimu aramuhumuriza, amuremamo icyizere. Amubwira ko ishuri rizamushakira ubufasha. Ngaho subiza. Umwarimu yavuze iki Bakame amaze kumusobanurira? Twasomye ngo umwarimu yavuze ko ishuri rizashakira Gikeri ubufasha. Noneho dukomeze dusome. Umwarimu abimenyesha umuyobozi w'ishuri. Bamushyira ku rutonde rw'abanyeshuri bakeneye ubufasha. Inama y'ababyeyi iteranye yiga ku kibazo cya Gikeri. Bemera kumugurira ibikoresho no kumwishyurira kugeza arangije amashuri. Gikeri yiga neza aba umuhanga mu ishuri. Ubu yararangije, ni umuyobozi ukomeye cyane. Ngaho subiza. Ni nde Gikeri akwiye gushimira kuba yarabaye umuyobozi ukomeye cyane? Kubera iki? Twasomye ngo abantu benshi bagize uruhare mu myigire ya Gikeri. Urugero, ndahitamo Bakame kuko niwe wahaye Gikeri umwambaro w'ishuri, anamujyana ku ishuri. Ngaho nawe hitamo umwe, uvuge n'impamvu. Noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Bakame yagiye kuvoma ku iriba rya Mutuzo, agezeyo ahura na Gikeri. Baratangira baraganira. Bakame: Komera komera Gikeri we! Gikeri: Muraho neza Baka? Bakame: Urakora iki ku mugezi ko nta kivomesho ufite? Gikeri: Naje hano ku iriba kunywa amazi. Bakame: None se ko udataha uracyafite inyota? Gikeri: Oya, mba nimvira uturirimbo tw'abanyeshuri nkifuza kwiga. Bakame: Yoo! Mbese burya ntabwo wiga? Gikeri: Siniga sha Baka. Bakame: Kubera iki Gike? Ubu koko ntuzi gusoma no kwandika? Gikeri: Ishuri narivuyemo kuko nabuze imyenda y'ishuri n'ibikoresho. Bakame: Uyu munsi ndiga ikigoroba, uze tujyane ku ishuri. Gikeri: Voma tujyane iwanyu, urantiza imyenda y'ishuri ngende nambaye. Bakame amaze kuvoma, yikorera ijerekani ye. Bashyira nzira bajyana iwabo wa Bakame. Bageze imuhira, Bakame abwira iwabo ikibazo cya Gikeri. Bemera kumutiza imyenda y'ishuri arambara. Gikeri ajyana na Bakame ku ishuri. Mu nzira bagenda baganira, amubwira ibyo biga. Bagezeyo umwarimu aramwakira. Bakame abwira umwarimu wabo ikibazo Gikeri afite. Umwarimu aramuhumuriza, amuremamo icyizere. Amubwira ko ishuri rizamushakira ubufasha. Umwarimu abimenyesha umuyobozi w'ishuri. Bamushyira ku rutonde rw'abanyeshuri bakeneye ubufasha. Inama y'ababyeyi iteranye yiga ku kibazo cya Gikeri. Bemera kumugurira ibikoresho no kumwishyurira kugeza arangije amashuri. Gikeri yiga neza, aba umuhanga mu ishuri. Ubu yararangije, ni umuyobozi ukomeye cyane. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo muri kumwe icyari gisekeje muri iyi nkuru. Wakoze cyane gusoma agatabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.